bisa shimwe uramutse neza uyu ni umunsi wanjye uyu ni umunsi wawe ukobera umunsi mwiza urakoze kugirira imana yawe inyota kuko uko tugenda tugwiza inyota nibwo umuntu yifuza kumenya imana kurushaho wishyirwa kirisito kurushaho kandi nta handi tubikura nk'umwihariko nko mu ijambo ry'imana icyampa ukabigambirira bikaba ingamba z'ubuzima bwawe kandi bwa buri munsi birashoboka koumuntu ashobora guhuga cyane umunsi ukaba wamucika ariko byibuza nibibe mu ngamba cyangwa bibe muri gahunda zigize ubuzima bwawe iyo ubifite mu ngamba yifite muri gahunda umunsi mwigucitse ukurikiraho ubigarukamo ariko iyo nta kanya na kamwe wabigeneye nta nubwo unamenya ko wabitakaje nta nubwo unamenya ko hari icyo utakoze nkuko mu buzima busanzwe tugira gahunda yo gukora ibintu bitandukanye ibintu by'ingenzi bikaba bifite amasaha reka wigenera amasaha yo kubana n'imana yawe usenga ku giti cyawe kandi wiga ijambo ry'imana bizagutunga bizatuma ugira imbaraga z'ibishyi isigira ibihe bitandukanye bikubita ubuzima bwacu hano igihe umuntu nta kibazo gifatika cyangwa se cyamugezeho akumva bize nk'umuntu wumagaye akumva byiringiro akumva uburyohe bwagakiza n'umunezero agakizaho ukuntu byamucitse ariko iyo ugaburira umuntu wawe wa mo imbere nukura uhorana ikimeze nk'itoto mu buryo bwo mu mwuka ubuzima bwawe buhora buhembuwe rero ndabikwifuriza kandi ntakabuza umwuka werera kugira ngo abigushoboze turimo turasoma mu bantu zibwambika tugeze ku gice cyaho cya gatatu reka dufatanye gusoma duhereke umurongo waho wa mbere مذ فق هي ni mwumve batwara iwa yakubu ni bacamanza b'inzu ya israel mbese si ibyanyu kumenya imanza zitabera yemwe abanga ibyiza mugakunda ibibi mugashishimura uruhu ku bantu bange mugakuraho inyama ku magufwa yabo kandi mukarya inyama z'ubwoko bwange mukabunaho uruhu mukabamenagura n'amagufwa ndetse mukabicoca nk'ibyo bashyira mu nkono nk'inyama zijya mu nkono ivuga nibwo bazatakira uwiteka ariko ntazabasubiza ni ukuri icyo gihe azabima amaso abihwanye n'ina yabi bakoze mu mirimo yabo yose nk'uko twakomeje kubivuga igihe cyo gutera imana umugongo habagaho akarengane gakomeye nibizo ijwi ry'ubuhano zirimo rivuga yemba abantu bagira nabi ngo mugafata abantu bangi mukabagira nk'inyama zitekwa iyo tuvuga inkono ivuga ni inkono yo guteka bisanzwe twagiye tubivugaho mu bitabo byabanje by'ubuhanuzi ngo mufata abantu bangi mukabacagagura mukabakura h'uru mbese mubwaba mbahinduye nk'amatungo nk'uko umuntu yakata inyama zo guteka akazi ibi biravuga iki biravuga ko ubuzima bw'abantu bwabaye mu kaga gakomeye habayeho akarengane ubuzima bw'umuntu ntacyo buvuze yapfa yamera nabi batwara abana be bamwambura abagore mbese hari akarengane gakabije imana irimo rero irongera kubaburira ibabwira kuko byaturukaga iteka mu kuyoba byaturukaga mu bayobozi byaturuka mu batware mu batambye mu bahanuzi kandi na n'uyu munsi ni kuri iyi imana yemeye ko umuntu cyangwa imwizerewe kumuha ubuyobozi runaka imutegereje kuyobora abayoboye kuva ku muntu umwe kugera ku bantu ibihumbi wayobora imana ibigutegereje kuyobora mu nzira nziza abantu babanzaga kuyoba rero iteka babaga ari abayobozi babaga ari abatambi kandi ni na koko kuko iyo umuntu wo hejuru aba ari we wayobye gushyira mu bikorwa ubuyobozi bwe buroroha kandi n'iyo yagiye mu byiza gushyira mu bikorwa ibikorwa bye byiza n'ibyemezo bye byiza kuba munsi biroroha niyo mpamvu murongo wa mbere watangiye kuvuga ngo mpande ndavuga ni batware nimwum ni abatwari babwirwa namwe bacamanza b'inzu ya Isiraheli mbese si ibijyanye kumenya imanza zitabera imana yera bashyiraho kugira ngo bamenye imanza zitarenganya ariko babitera umugongo hanyuma ku murongo wa kane hakavuga ngo nibwo bazatakira uwiteka ariko ntazabasubiza ni ukuri icyo gihe azabima amaso abihwanye n’inabi bakoze mu mirimo yabo yose umuntu ashobora kwibaza ngo israel igihe umuntu ataka imana ntimusubize gutaka iteka k'umutima w'ukuri iteka imana iragusubiza ariko hari igihe batakaga kuko babimenyereye bamenyeye ko imana bayiha amaturo bamenyeye ko imihango runaka ariko bitavuye mu mutima imitima idafite ingamba zo guhindukira biba ari ugutakaza umwanya niyo mpamvu mu mutima wacu ahatamenywa n'abandi bantu ariho uho ingenzi ku maso y'imana ndetse no kuri twebwe iteka imana izareba isi iryo sengesho isi ubwo buzima biri ku munwa gusa ese ni byo koko umutima wanjye wifuza cyangwa mbibereho kubyereka abantu runaka muri make imana ntibeshwa imana ntiryarywa ntabwo umuntu yayiryarya ntabwo ibyo bintu bishoboka waryarya umuntu mugenzi wawe ntabeshya umuntu mugenzi wanjye ariko imana iteka umutima irahaze gusenga kwacu imyitwarire yacu byose imana ibibona yewe n'iyo uri mu ntege nkeya ariko umutima ushaka gutunganira imana no kubana n'imana kwa kwihanakundi abantu bajya bihana ndetse bagashyiraho n'indahiro uretse ko nta n'impamvu yo kwishyura wari uyu muntu avuga atiimana ni ukuri sinzongera kubikora ndi ndarahiye sinzongera kubikora kandi akabivuga mu by'ukuri bivuye mu mutima w'ukuri ibyo bintu imana irabimenye ikabibona ushobora kubona wongeye wadarambaraye wagize intege nkeya ukumva ugize n'isongi zo kugaruka amaso y'imana ariko imana irareburira mutima w'ukuri kandi mu gihe gikwiriye izagutabara izaguha imbaraga kuri icyo kintu aha rero havuga ngo niba nta musubizi icyakora imana imenya gutaka kuko uri ni ugutaka kw'ibinyobwa aba rero bari barabihinduriye umuhango haze icyenda gusa nko kwihanana bakagarura amaturo bakagurira ibitambo ariko imitima yabo itagarutse suko imana itumva abataka dukomeje ku murongo wa gatanu ubu ntibyo uwiteka avuga ku bahanuzi bayobya ubwoko bwanjye batega akanwa kabo kugira ngo babuhanurire bati ni amahoro kandi utagize icyo ashyira mu kanwa kabo bitegura kumurwanya nicyo gituma hazababera mu ijoro kugira ngo mutagira icyo mwerekwa kandi hazababera umwijima kugira ngo mudahanura kandi izuba rizarengera ku bahanuzi n'amanywa azababera ubwire abamenyi bazagira isoni n'abapfumu bazashoberwa ni ukuri bose bazifata ku munwa kuko ari nta gisubizo kivuye ku mpana Imana izafunga ikirere cyo mu mwuka ku buryo nta muntu uzagira ihisurirwa runaka kubera iki kuko bacuritse ibintu barahanura kuko ngo hari ikintu bashyize mu kanwa ka bo ni ukuvuga ngo barahanurira indamu Imana tugira ubu ubuntu umurongo wa gatanu wavuze. ngo ibi ni byo witeka avuga ku bahanuzi bayobya ubwoko bwanjye, batega akanwa kabo kugira ngo babahanurire bati nta mahoro kandi utagize icyo ashyira mu kanwa kabo biteguye kumurwanya murwana niuvuga ngo nabahanuzi ariko bindamu iyo nta kintu bapfumbatije ngo biteguye kukurwana imana itugirire ubuntu ibintu no mu gihe cya nyuma birahari ni uvuga ngo wahanurirwa ibyiza ndetse umuhanuzi akagukurikirana cyane akamenya akamera nk'umuntu ukwitayeho cyane kuko hari ikintu wamupfumbatije

n'imanza zitabera n'ubutwari mbihawe n'umwuka w'uwiteka kugira ngo umenyeshe yakobo igicumuro cye na isiraheli icyaha cye ni mwumvibi batwara inzu ya yakobo n'abacamanza n'inzu ya isiraheli mwanga imanza zitabera mukagoreka ibitunganye byose bubakishije isiyoni amaraso bavushije niyerusarimu bakahubakisha gukiranirwa mu gihe hari ibyaha bigwiriye ijwi ry'abantu rikwiriye kumanuka ni iribwira abantu kwihano no guhindukira niyo mpamvu Mika yavuze ngo ngeweho nuzuye imbaraga n'imanza zitabera n'ubutwari kuko kubwira ishyanga rimeze gutya birasaba ubutwari ngo mbihawe n'umwuka w'uwiteka kugira ngo umenyeshe ya koko igicumuro cye na Isiraheli icyaha cye icyo bari bakeneye ni ukumenyeshwa icyaha cyabo ibicumuro byabo kugira ngo bahindukire bihane kubwira umuntu utuye mu byaha urimo agana mu irimbukiro kubwira ngo ni amahoro nta mahoro nta kibazo hirwa curuza bizacamo nta kibazo ukomeza urugendo ni ukuri w'umururo ni koko ashobora no guhirwa pe mu bifatika ariko bibirira tubwira ngo umuntu byamumarire iki aramutse atunze iby'isi byose ariko akarimbuza ubugingo bwe umuntu utarahindukira kristo umuntu utarihana umuntu utarava mu byaha ubuhanuzi akwiriye kumva akabwumva mu gitondo akabumva n'imugoroba akabwumva n'injoro ni kwihana kuko yatunga agasa nkutunganiwe ariko ubugingo bwe bukaba burimo kumucika imana itugirire ubuntu akarengane kari gakabije umurongo wa cyenda wavuze ngo bubakishe isiyoni amaraso bavushije nii yerusalemu bakahubakisha gukiranirwa murabizi gukiranirwa kujya kubyara inyungu shobora no kurenganya umuntu nkanamuhitana nkamukurano mu nzira hanyuma nkagira ikintu ngeraho uko niko ibyo bikorwa byanjema nubaka imana ishobora kubyita ko nabi zubakishije amaraso y'abantu imana itugirire ubuntu dukomeje ku murongo wa cumi na rimwe ngo batware baho bacira imanza impungano n'abatambyi baho babigishiriza ibihembo n'abantuzi baho baragurira ingemu nyamara bisunga ngo uwiteka bakavuga bati mbese uwiteka ntari muri twe nta kibi kizatuzaho nicyo gituma isiyoni hazahingwa nk'umurima arimwe hazize n'i yerusalemu hazaba ibirundo by'amazu n'umusozi wubatsweho urusengero hazaba hishyamba hazahinduka ikidaturwa ahari ubwiza burabagirana ahari icyubahiro cy'ubu bwoko hazahinduka ikidaturwa hazahinduka ahantu hatari ubuzima uyu murongo wa cumi na rimwe uravuze ngo abatware baho bacira imanza inkongano n'iyandi magambo ntacyo bahaye ubwo we watsinzwe ngo n'abatambye baho bahigishiriza ibihembo ni ukuvuga ngo umurimo wa gitambye basigaye bawukorera inyungu bawukuramo yewe n’abahanuzi baho baragurira ingemwe nyamara bisu ngo uwiteka bakavuga bati mbese uwiteka ntari muri twe nta kibi kizatuzaho imana itugirire ubuntu yemwa bari muri kirisito yesu ubuntu ubw'imana bubane natwe tumenye iby'imana ikunda twitoze kubikunda tumenye iby'imana izira cyangwa yanga twitoze kubyanga ni umwitozo uhoraho ni umwitozo kandi dufite mu gishyigikira nk'uko awira ari kumwe natwe ariko ntiwemere ko umutima wawe uyoba ntugwe mu mutekano uvuga ngo n'abandi bose nuko babayeho n'abandi bose barabikora n'abandi bose uya agakiza n'ak'umuntu ku giti cye uzahagarariye imbere y'imana uri wenyine uzahagarariye imbere y'imana n'igihe nyine imana iguhe umugisha urakoze kuva mu ijambo ry'imana ugira umunsi mwiza